Yes, reka tubasuhuza nanone rero bakunzi ba Pastor Manase, bakunzi Umunage Family TV, bakunzi ba Light Media TV, bakunzi ba NDTV Show Rwanda, mbabwire ni mese mu aho mumeze muti ko riri yaje akaza agarutse akaza ari mushya riri namahoro. Amahoro. Abantu bazi ngo tutaganiye kuri massage ngo nta kindi wabona. Niko bimeze? Tujye tubivanga. Ako nge nkababwira ko uri umuganirizi mwiza uretse na massage n'ibyo byose kwa waganira. Umeze ute muri rusange rero? Shameze neza. Akazi karikuboneka se? Bisanzwe. Yego. Riri tuganira bitarimo ni nako kazi kawe ndatoza kukasoza tukavugaho ariko tuganire ku busanzwe. Abantu bakona nk'umusirimu. Niko bimeze? Yego. Umuntu wavuki i Kigali. Ukahakurira. Bakavuga ngo umukobwa w'umuco, umukobwa w'umutima, umukobwa wubaha ngo hari imyambarire, hari imiterere ku mubiri we, hari imikorere agomba kuba yihariye kuruta no bavuga ko atari umutima. Bakavuga bashingiye bakavuga ngo umukobwa apfumuye amatwi ntiyaba ari umukobwa w'umuco kuko ngo w'umuco ngagomba kuba ari umwimerere. Ikintu uracyumvute bo nka Liliane. Mba numva iyo myumvire ipfuye. Kuko umukobwa w'umusirimu ni umuntu nyine. Ni umuntu ugendana n'ibigezweho ariko bidafite icyo byangiza kuri societe. Kuba nge natobora ugutwi ndumva ntawe bibangamiye. Rega riri iyo bavuze umuco sivuga ngo bibangamiye runaka. Cyo gihe bitavuga ngo societe ahubwo bareba societe ni cyane cyane. Nisa riri ushobora kwambara ubusa. Burundu rwose ukabunuza neza n'ikariso ntishyiremo. Wowe ntibikubangamire kubera iki ushaka kugeraho. Ariko none tujye kuri kote ya societe ireba bya bintu. Ukibaza ngo societe yo irabireba iti. No mpamvu rero ntuzakora ikintu ku giti cyanjye numva ngishaka ahubwo societe ndimo iragifata iti tugendera aho ngaho rero. No kuvuga ngo kuba umusirimu subundi wowe kuri wowe bisobanuye. Oya navuze umusirimu, navuze umukobwa w'umuco. Umukobwa w'umuco no kuvuga ngo biterwa n'igihugu cyawe. Ikintu ndeba ni iki ngiki. Yego. Niba mu gihugu atari njye utoboye kandi ku muntu ufite amaherena ku gutwi akaba batamufunga ngo babimuhanire cyangwa nta tegeko ribihana. Ngiye baba babimburiza iki? Biramutse ari umuco wa nyawo nyine ari uwurenzeho cyaba ari ikosa. Bajya bavuga ngo umuntu uzarenga ku muco hari ibihano bimuteganyirijwe. Utoboye amatwi tumuhane. Oya rero nta tegeko rihari. Ndumva nta mpamvu yo kudatobora. Ntabwo ari uvuga ngo umuco umuntu wawica ngo bamuhanishe iki biterwa n'urwego bigezeho. Mutuzi iminsi yashize ko abaryaga imbwa babahanaga. Kuba bateye imbwa n'umbo nayiriye. Nibura yirigeri wenyine yirye ku giti cyawe kuko ayishatse. Kuki ugiye kubeshya abantu ngo bazi ihene cyangwa bazi inka kumuje kubagaburira mukabarana umurye nicyo baziraga. Urumva ikintu baziraga ntabwo ari uko bagaburiraga abantu. Mu muco banza wumve. Banza mu muco. Tuzi ko mu muco n'ubundi wacu w'Abanyarwanda kurya imbwa ntibirimo. Noneho nushatse kuyirya agiye kutayirya wenyine agiye kwigaburira rubanda. Urumva ugiye kurisha umuntu amakosa. Ubw'inyunguzi yego. Niba uyigurishije wenda nubwo twese tuba turi Abanyarwanda haba harimo n'abanyamahanga wenda bazirya sibyo. Banza ubabwire ngo iyi ngiyi ni brushette z'imbwa uyishaka yigure. Umuntu bitewe n'umuco we cyangwa naho yakuriye. None brushette z'imbwa rero uri mu gihugu kitemera ko mubaga imbwa. Kidafite inyama z'imbwa ku isoko. Ukoze amakosa. Niyo mpamvu rero iyo uvuga ngo umuco ntabwo ngo ibibangami ngiye byo numva imbere byiza bikore byiza ko hari societe runaka bigiye kwangiza. Nanone umuco nyine ugomba kububahiriza. Kuko umuco umeze nk'itegeko niko nabivuga nk'urugero nko muri biriya bihugu by'Abamasayi ni umuco wabo babakata amatwi bakabishyiramo ibintu bikaregana. Kamere karande kabo rwose nta no wabina. No kuvuga ngo umuntu utakasi gitwi kuriye ntabwo bamubara nk'umuntu wo mu gihugu. Riri bagushinja kwitukuza bamwe uretse abo n'abatakuzi twe tukuzi tuzi neza kutitukuje uri inzobe cyo konye kwisiga bwa kabiri kugira ngo ukomeze ubinzobe kwandi byo kurimba kwa gikobwa. Uravuga iki umuntu ushaka kwitukuza? Umuntu ushaka kwitukuza bajya babikora. Kwitukuza byangiza uruhu. Ni cyambere. Kandi uza gusubira kuri ka kantu bati ndewe utandukanya kwikesha no kwitukuza. Tuzi neza ko hari amatibe n'amavuta abikora. Hari amavuta akesha ukagira niba uri imibiri yombi kabikeye kabisa ubona isa neza. Yaba ari inzobe igacya nyine igasa neza. Hakaba no kwitukuza. Kwitukuza ni amavuta agenda akagutwika hano ukagenda ukazana ibintu by'inkonji. Ukagenda amaguru akababuka
nyine ntuse ugasanga mu maso uri inzobe ahandi ni umukara. Okay, tugere kuri ba bandi bitukuza kwikesha byo ni ubusimu n'umurimbo. Tugiye kubavuga ati ngiye mfashe initiative ngiye kugura amavuta uruhu nari mfite sindushaka ngiye kwitukuza. Ntago ari ukurukisha ngo ngiye kwitukuza byangiza icyo bita melanine. Melanine ni akanyangingo kaba mu mubiri mu ruhu gatuma uruhu nyine rusa ibara Imana yagenye ko rusa, niba ari inzobe ukaba uri inzobe cyangwa uri igikara. Urumva rero iyo niba uri igikara ushaka kuba inzobe uba uri kwangiza akanyangingo. Urumva utuma n'urutakaza umwimerere warwo, rutakaza umwimerere. Icya mbere rushobora gukomereka gukira bikaba ikibazo. Ikindi cya kabiri iyo ubuze ayo mavuta ntuba igikara ntuba inzobe, uragenda ukamera nk'ikintu utamenya. N'ahandi bavuze ngo ubu umuhondo, abandi bakaba icyatsi, abandi bakazana imitsi, ugasanga nyine ntabwo wamenye ko. None kuriya muntu nyine aba bikoze ari ubushake bwe, bihinduka ikibazo kuri rubanda ryari, kuri rubanda cyangwa muri sosiyete arimo. Uriya muntu abikoze ku bushake bwe, ariko bikarangira tumubonye nk'ikibazo. Ubona biterwa n'iki? Impamvu se biteza ikibazo, niba umaze kwibabura gutyo ejo ukarwara kanseri, urapfa, abana bawe basige hehe? Abana n'ab'igihugu wakabaye ubarera bakazakura neza, uretse no gupfa n'ibitaro byo kwakira rwose. Ugasanga nyine hari abuteje ibibazo kandi bitari ngombwa. Yego, bivuze ngo umuntu ni umutungo w'igihugu. Yego, ugiye kwiyangiza gutyo umugani wawe ejo uzaba umuzigo kandi ufite igihugu akamaro. Niba hari ibyo wakoraga ejo urapfuye usanze uriya rega ntabwo umuntu apfa ibintu byose. Tuvuga ubwenge mfite cyangwa ibyonzi, yego, ntabwo byose nabiha undi muntu 100%. Hari bike yamba mubwiraho, hakaba n'ibyo mba nzi ngiye ku giti cyanjye. Niyo mpamvu iyo umuhanga umwe apfuye igihugu kiba gitakaje umuntu w'ingirakamaro. Yego. Hanyuma ririnda kubaza, tugiye kujya ku bya kirokore. Hari ibiganiro bya bitera urusaku bati ni ibiki. Riri umurokore ni iki? Ubundi umurokore ngiye gutandukanye, mbwira ntandukanye ubwo ndahita mbitandukanye umurokore n'umukristo. Oya turabigiraho nyuma. Umurokore kugira ngo umuntu mukure mu bandi bamvuge ati umurokore cyangwa umurokore. Umurokore ni umuntu wese ujya gusenga, yaba akora ibyaha cyangwa atabikora. Uwo ni umurokore. Harimo inshinga kwanza iyi kurokoka. Okay, aba yarokotse icyo uriya muntu bamwita umurokore. Aba yarokotse iki? Aba yarokotse ibintu bitandukanye. Uravuze ngo yaba akora ibyaha cyatabikora akajya gusenga. Kandi kumujya mu murokore n'ijambo kurokoka. Uriya muntu yararokotse ibiki bituma mwita umurokore. Niko nshaka rero. Kugira ngo umuntu abe umurokore, umuntu ahera mu kuba umurokore akazaba umukristo nyuma. Umukristo wimugeraho nturamugeraho. Umurokore nyine mbwira bamwita umurokore yarokotse ibiki bituma koko bavuga ati uriya ni umurokore, niba byite bose. No kuvuga ngo hari ukuba umurokore ugendeye mu kigari, ukavuga ngo bitewe n'ubuhamya umuntu yatanze yarokotse ibi n'ibi, yavuye kuri inzo nyinshi bivuga yarakotse iki uwo muntu. Ubukene nibwo abantu bagenda akenshi babyita. Oya, aho uyirimanganya tugende kuri guhari. Umuntu ajya mu nzu y'Imana kugira ngo Imana imusubize. Bikankubaza. Ubu mwise umurokore mba nkumenye mu nzu y'Imana. Ubu mbanye mu nzu y'Imana. Aho abantu bitwa umukristo. Oya sindamugira umukristo cyo mugeraho. Umurokore nuko ubona na Bibiliya njya gusenga. Ni yego. Ariko nono nagusanga no mukabari bandira umurokore. Cyane. Ushaka kumbona mukabari kavuga ngo no mukabari se haza abarokore. Vuwara. None urumva ko bise nibaza nyine. Urumva ko bise nibaza nyine urumva kirayitangaza. Nyine nakusa mukabari ni dore umurokore. Sinitwarire. Hari ibyo umuntu agomba kuba yararokotse bituma bamwita umurokore. Oya. Reka nkubwire abantu barabyitiranya. Hari igihe umuntu akwita umurokore bitewe na physical appearance. Mfite akanatirere. Tuvuge muri quartier tureke umuntu muhoye gutyo gusa. Umuntu mwita umurokore byagenze bite? Bitewe nuko agaragara. Twavuze societe tubamo niyo turi kuganiraho. Icyambere nuko ugaragara, imyambarire, isura yawe, n'imikorere yawe n'imikorere yawe. Yego. Ikindi niba none kangubaza umuntu bamwita umurokore ari urazi inzego z'umutekano ziriwe ziza kubunga kubera mu kurwana. Oya. Aha. Umuntu bamwita umurokore ari we uri guhangana na nyiri inzu yanze kwishyura nyinza akoma kuzana abantu ati muze mu mpuza niyo muntu dore yanze no kuyivamo. Oya. Hari karagiteri runaka bashingira bati runaka yiswe murokore. Ubwo nishaka abana bivangira mu cyumba ariko inyuma y'abantu hari ukuntu agaragara imbere y'abantu hari ukuntu agaragara wende yagira mu cyumba kivuga inzu y'umunisha byinshi agakora n'amabi. Okay, ngo tubwira ibintu nka bitatu bashaka gushingira bita umuntu murokore. Imyambarire,
uko ugaragara tuvuge nta maherena nta makiyaje uri natirere nyine iyo uri natirere wambara imyenda yikwije akenshi bakwita umurokore ikindi no kujya gusenga muri make nuko ubanye n'abantu nabyo babishingiraho hanyuma tugiye kuvuga ikindi cy'abarokore hari akantu kandi ngo k'umukristo hanyuma umukristo we ni iki umurokore reka utuye umukristo umurokore ni umuntu ujya mu rusengero buri munsi akisanisha nyine n'abantu bakijijwe ariko nyamara wenda afite ibindi bintu akora inyuma nyine inyuma behind the scene mwe mutazi bitaranga umuntu ukijijwe nk'urugero ashobora kuba bifite umurokore njya gusenga buri gihe ariko nk'umukozi wanjye naramujujubije ari wa muntu wirirwa mukata amafaranga niba agateremusi kamenetse mukata nyine nta mirimo myiza y'abantu bakijijwe ngira umukristo ni umuntu ukijijwe sibyo ukora imirimo myiza nyine ugendera ku murongo w'abantu bakijijwe uwo rero ajya gusenga ariko n'imirimo ye ikaba ari myiza nta bintu byo kwitsimba agakora ibindi bintu ari straight nyine uwo ni umukristo hanyuma rero Liliane kuri ubu ni iki Liliane ni umukristo ese kuri kubiseka ngenda setse mukabyara nuko utari kuri kamera ngenda setse ko dataransitse Liliane ni umukristo tubwira ibiranga abakristo rero ndi umukristo ariko sindi umurokore uzi impamvu se waburetse utararengaho wavuze ko uburokore nibwo bubanza cy'ubukristo umukristo ava mu kwahoza ari umurokore cyangwa se uburokore nibwo bubanza kugeza ubwo umutima wawe ugushinjije ko wenda ushobora kuba umurokore ku isura iherena sindyambare ugasanga ndi natirere ariko imirimo nkora njya mu rusengero buri munsi nitwaje Bibiliya ariko ugasanga ibyo nkora nawe bihuriye n'umuntu wakijije tubwire aryo umukristo wavuze ko noneho nshobora kuba umukristo tubwire characters z'umukristo noneho characters z'umukristo ni ya mirimo myiza nshobora kuba uko ngaragara wenda yambarira mini urugero nk'iye mirimo myiza reka nitangeho urugero nambara mini ariko abarokore babandi nyine abako tubirengeze tubafate nkaho tutanabazi nambara mini ushobora kundebera inyuma ukabona amaherena ukabona makiyaje ukareba ibisuko ugahita uvuga ati ushabe umuntu reka si umurokore nyamara imirimo nkora hari abantu bantangira ubuhamya bavuga sha uriya mwana n'umwana mwiza arakijijwe kandi ntanasenga tureke iby'umwana mwiza twensiste cyane ku jambo imirimo yanjye ishobora kuba imirimo yanjye niyo yagaragaza ko imirimo yawe ukora yatuma witwa umukristo imbere y'abantu ngende umukristo gufasha abababaye kuko ijambo ry'Imana rwo ntazaho ryanditse riravuga ngo nuhura n'umuntu ushonje ukamugaburira ninjye uzabugaburiye ni Yesu ubwo wabivugaga sibyo niba mpuye n'umuntu ubabaye nkamufasha icyo gihe ni Yesu umfashije sibyo iyo mirimo yanjye nizamvuganira ntabwo nzavuganirwa nuko nambaye ijipo ndende cyangwa ntambaye amaherena ninjya mu ijuru imirimo nizamperekeza ako gashobora kuba gafitemo akantu kubera ko imirimo ariko niba ugiye kwerekana no kuri Bibiliya haranditse ngo ababera abandi bigusha riri uvuze uti nshobora kuba niyambara iyo mini yanjye mu bantu ndi ikibazo ariko indani mu mutima ndi umukristo none niba uri umukristo uvuye gufasha umuntu wa burayi ariko hari n'undi usize nanone ucumuje kubera wenda uko wagiye umeze sibyo urabihuza gute urarengerwa n'ikihe ubundi ngiye ukuntu meze mu buzima bwanjye nambara ikintu bitewe n'aho ngiye yego ntabwo nzajya mu kabari mu bantu bambara za mini n'ubundi nyine narimvuze wowe ndo tubwe umunsi ugira mu kabari wanasinze rwose ugize nabo utonganyije ariko nubwo uri butahe hari umuntu acara ku muhanda ari gusaba nawe umuhe sibyo icyo kintu urabihuza gute n'ubiraza kubarasenga na biti no kuvuga ngo kuba najya mu kabari nkagira abo ncwana nabo kuko umukristo rwose nemera ko umuntu abaho yaba umukristo yaba umurokore yaba undi muntu uwo bita umupagani bose baracumura sibyo ahubwo ikintu umukristo arusha abandi iyo acumuye wasaba Imana imbabazi uwo mukristo nshobora gutukana wenda n'urugero sibyo nkatuka abantu mu kabari nagiyemo ariko natanga agashama nkigaya muri njye cyangwa avuga ati rwose ibintu nakoze ntabwo ari iby'Imana imbabarire sibyo nahura n'umuntu nkamufasha Imana imirimo irayireba sibyo inarebe ngo ese wa muntu byiburi yacumuye abasha kunsaba imbabazi nibyi ikontera uretse ko ntawe uzi iki Imana izagenda natujyana birashobora ko umukristo
yaba n'umusinzi icyarimwe gute? ushobora kuba uri umukristo ariko kureka icyaha nyine ibyaha kubivamo bikakunanira ukamera nka Dawidi yari umukristo ariko kureka ibyaha byaramunaniye. Ngaho yasambanyije abagore b'abandi, ngaho yisha abagabo babo yasambanyije. Waba umukristo n'ubusinzi. Ariko kubera ko yajyaga imbere y'Imana akavuga ati Mana mbabariye nakosheje. Riri uyu munsi Liliane uri pasiteri, uri mama pasiteri mu rusengero ndetse uraruyoboye n'urwawe. Ni iki kintu cyatuma uhagarika umuntu cyangwa bati turaguciye mu itorero ryanjye? Umukobwa nabona ku muhanda ateze kandi asengera mu itorero ryanjye, ariko arisengeramo atari muri ubundi akenshi bahagarika abantu bafite ndavuga ngo oya kumuhagarika ni igihe utanamuha rekomandasiyo umutumye ngo uriya mukristo wanjye uriya rwose ntabwo akiri uwacu, ku buryo unidekarara ushobora kujya kuvuga uriya muntu ibyamubaho ntazitirirwe riri caci n'urugero ntanze. Ni iki washingiraho? Icya mbere umukristo w'umukobwa nabona ari ku muhanda ateze. Icya kabiri umusore cyangwa umugabo waba usengera mu idini ryanjye ajya kugura indaya ku muhanda, niba bikora mu mabanga simbimenye nta kibazo, yaba ari kunsebereza itorero. Icya gatatu umuntu ungambanira. Hari umuntu uba usengera mu itorero ariko yakubonaho agakosa ko nta muntu udakosa, agatangira kuvuga ngo ariko ngo mama pasiteri ngo birangwa avuga ngo ntabwo ari byo ngo ibiki, akajya kuguteranya asa nk'ukugambanira nkaho yakwegereye. Niyo mpamvu umupasiteri agira abajyanama, nta muntu udakosa. Abo bajyanama bakamubwira ati ibi wakoze ntabwo ari byo, akikosora. Uwungambanira, ugaragaza uburaya bwe cyangwa ubusinzi akagenda yasinze mu muhanda yaba ari kunsebereza itorero. None uwo muntu uravuga uti ujya kugura ku muhanda agatega, aba yadasangwa ku muhanda se ariko uzi neza ko inda sitega ku muhanda gusa, abikora wenda bamuhamage ntari bujye ku muhanda akagenda agiye, ariko nibyo ukamubizi. Niba bibereye mu rugo akava ari kuri randevu y'umugabo bagiye kuryamana atagiye gutega ku muhanda, abo bantu baratandukanye. Baratandukanye kuko byaba bitagaragarira rubanda n'abatureba, kuko rega hari abo gusha n'urugero. Niba umuntu yari afite gahunda yo gukizwa agasanga uri ku muhanda urateze kandi ngusengera muri iryo torero, none se abayategera kuri tureke wenda ategera aho batazi idini ryanjye nta kibazo. Wowe ukabubizi? Njye mbizi ntabwo najya kumwinjirira mu buzima, ahubwo namusengera cyangwa nkamugira inama. N'ubundi abandi bose yo kubahagarika arabasengerega na nubwo ubundi reka nkubwira hari umudayimoni udakurwaho n'amasengesho, ukurwaho n'inkoni cyangwa se n'inama ukamubatura. Namusanga ku muhanda nkamubatura. Riri wize umudayimoni umeze ute? Nawe wize umuzimu umeze ute? Nta mudayimoni. Icyaha cyakunaniye kureka ugambirira ibyiza ukabona wakisanzemo ni iki? Icyaha upanga kureka kukumva biranze ukiguyemo. Icyaha nshobora kujyamo ntaje ibyaha byose nshobora navuze ngo oya Riri ntabwo ushobora. Reka nkubwire icyaha ntabwo wapanze. Reka nkubwire icyaha uba wapanze. Ubwo ndavuga ibyo abakristo bita icyaha. Uri gukwepa. Harimo kunywa inzoga nziza. Oya abakristo tubihorere tuvuga Riri uyu munsi nakubaje nisi cyo wita icyaha ni igiki? Sekubwiye ngo ibyaha ibi nibi nkahitamo. Reka nkwereke nimvuge ndibyarumva. Ni ikihe kintu ukora ukabona ubyakunda cyahubukiwe utari wagitekereje aho ukabona ukisanzemo basi byumve gutyo? Nimvuga ibyaho rero tukwepa byo mu Kristo kandi ntabwo uri nisangamo ntagiteganyije. Muri make twite wenda ikosa byoroshye, ikosa ukunda kwisangamo kenshi. Ntago ari kenshi ariko ni rimwe na rimwe njyewe irigaruka kenshi nyine nishaka rimwe na rimwe ariko irigaruka. Ni ikosa ryo kubwira umuntu nabi bitewe n'uburyo amvugishijemo. Ni ikosa ryo kuvuga nabi. Hari umuntu ukwandikira nka message cyangwa aguhamagara akakubwira nk'amagambo atiyubashye arimo ko agasuzuguro, ukisanga bamubwiye nabi kandi mu buzima busanzwe sinyamvuga nabi, ariko iyo natombotse no mudayimoni ngira. Ariko uwo mudayimoni ntamoraho, aza rimwe na rimwe bitewe n'uko umuntu yaje. Hari umuntu ushobora kubwira nabi akavuga ati ubu buriya Liliane agira umushira. Wapi? Nshobora kuba turi inshuti sibyo tukaganira tugaciringa, ariko wavuga akantu kamwe kagaragaza ko wansuzuguye cyangwa karimo ubundi buntu bw'ubugoryi nahita nkubwira nabi. Ikibazo kiri seriye ngiye kubaza ukinsubiza nawe uri serious.
Liliane ashobora kuba mu buzima butarimo abagabo tuvuga ushyizwe mu kigo cy'abakobwa gusa kubera impamvu runaka wenda z'akazi wabishobora? Nabishobora. Igihe kingana iki? Icyo baba bantegetse kubamo cyose buriya njye mu buzima nishyizemo ko nta kintu kigomba kumbaho addicted. Buri buzima bwose mbonye ngomba kububamo kandi nkabwakira. Nabaho mu buzima butagira abagabo, nabaho ndi njyenyine, nabaho ndi muri sosiyete mu bandi, nyine byose ndabyakira. Wagwitishamo kureka inzoga no kureka abagabo, Lili watamiye iki? Nareka abagabo nkanywa inzoga. None se abagabo n'inzoga ubwo nibe n'inzoga urayinywa ukigira agahaye, nese umugabo Liliane wamwitishamo kureka amaherena no kureka umusatsi iyo ya ruzungu, wahitamo iki? Wareka iki? Icyo bintu bigoyera. Amaherena cyangwa umusatsi kimwe muri byo? Urekemo kimwe. Nareka amaherena ariko ngatereka umusatsi, ariko nabyo byaba bimbangamiye ko nkunda amaherena. Liliane uheruka kubeshya ryari? Kubeshya? Kanibuke. Sinibuka. N'ubu urahoze uri kubeshya? Ariko najyaga mbeshya kera nyakorera abandi. Nakererewe nkabeshya. Oya ntago mbeshya. Biganiro tugiranye iminota yose tukoranye hano. Ntago mbeshya. Ibinyoma nkubise ndikubireba. Ndasinkuzi se. Bigeze ahantu ho kubeshya bigita useka n'ubundi. Iyo mbeshyeye ndaseka. Mwarawe umuntu umeshya agaseka wande ko araka. Ni ibyo ngibyo nzi. Lili umuntu ukubeshya Liliane tumufatanye kanyanga cyangwa urumogi. Waseka? Nabanza ngaseka. Suko umuntu se shana koreka mbyina nabivuga kuri kamera. Ndabivuga nyine Lili ubonye ibintu bije mu polisi no gufungwa nta miseko. Nuko rero ariko mbeshyeye gutya turi kumwe. Ndakuzere. Nukuri. Uri nka boyfriend wanjye ukambeshyira ngo wanciye inyuma. Okay, Lili ahekwa gutanga bizu ku musore ryari cyangwa ku mugabo? Yewe maze nk'imyaka 2 nkasomana. Yego dore kakana. Na boyfriend ngira rega. Okay, reka rero dusoza ngarire wakoze bye bye.